uri Imana niyo ndi mu cyumba mvuga uri Imana niyo ndi muri sala mvuga uri Imana niyo ndi ahantu hose bande kuvuga uri Imana nicyo kintu n'umugabo nziho iyo ngize ikintu Imana dukwita mu uri Imana niyo jambo nayibwira ni Imana ikora Imana ivuga bikaba kandi ntibeshye umuntu wese uzareba kino kiganiro akaba yihebye afite ibibazo afite intambara cyangwa ari no mu buzima nk'ubwo nabayemo najya nyibwira ni Imana ikora ndibuka tukira abana inzara yaratwishe turimo turagenda twari tugiye kuvoma twari duturanye n'umudepite twabaga igikondo icyo gihe twari duturanye n'umudepite w'umukire pe barangije tunyura inyuma y'igipangu cye dusanga bahamenye isafuriya y'uyu muceri inzara itwishe nta nubwo twitaye ngo ibimenye he ngo birihagane twicaramo turirira uwo munsi urira buracya nawe ushobora kuba uri muri ubwo buzima ndetse nta naho wanabibona ibyo ngibyo ariko Imana irakora ni Imana ivuga bikaba ikintu yakubwiye ugikomereho ikintu yanga yanga umuntu wirwanirira bakunzi ba Gospel News by Florent tubaha ikaze mu kiganiro kigaruka ku buhamya bw'umukozi w'Imana turi kumwe nawe muramubona n'umumama n'umubyeyi n'umudamu witwa Debora akaba ibirenze uko yabibwira ngiye kumusaba banza twibwire mbere yuko dusangiza ubuhamya bwe watangira twibwira murakoze nitwa Debora Kaneza uzwi ku izina rya mama sano karibu cyane murakoze makuru y'iminsi turashima Imana urakoze cyane twagusanze hano ikabuga ni n'agacutuyemo ariko hari umuntu ukuzi uhise avuga ati ariko si umuntu muzihera uwo muntu akuzi he kabuga ntago ariho mvuka ashobora kuba azaho mvuka cyangwa aho nagiye mba kuko nabaye kimisagara nkaba mvuka hano Kicukiro ahantu bita Karembure hari abantu bahazi nanjye aho ndahazi eh urakoze cyane ni karibu cyane mu kiganiro cyacu amakuru mfite ni uko hari ibyo Imana yakoze mu buzima bwawe n'abandi yego ariko wowe by'umwihariko Debora yatekereje ku Mana no gukora kwayo iyo umuntu ari hari imbere y'abantu akavuga ati hari ibintu Imana igikora mu buzima bw'abantu buriya ntibazakubeshya umuntu ahita atekereza ibyo bati njye Imana yankoreye umuti yankoreye iki yankuye aha imbabazi abantu baririmbaga nanjye nazisanzemo mu buryo bumwe cyangwa ubundi Debora turi kubona hano Imana yamukuye Debora mubona n'umumama Imana yakoreye ibintu byinshi kandi mpora nzirikana kuva ndi umwana kugeza isaha hari uhamya Imana ibaragiye umuntu ubuzima aba yaranyuzemo nakuriye mu muryango w'abasilamu mvuka mu muryango w'abasilamu ariko njyewe nakuze ndi umukristo muri ADPR kuva ndi umwana nakuriye muri ADPR ariko nkaza nyine nkakubitwa by'abana ariko numva ari wo muhamagaro wanjye sinigeze nitandira ibyo bitandira nta nubwo nashakaga no kwa sinzi naye imisi giti basengera miba nuko nakuze bageze aba barandeka n'abakuru banjye baraza ariko muri ubwo buzima twabaye mu buzima bubi bwo kwicwa n'inzara mvuka mu muryango w'abana 12 umusaza yavuye ku kazi bitunguranye inzu twabagamo yacu iragwa ibibazo biduhuriraho byose inzara twica dukodesha batwirukana ariko ubu ndahagaze ndi muzima ndashima Imana ko hari ikigenda ikora rero muri ubwo buzima twabayemo bwo kwicwa n'inzara byarashobokaga ko abakobwa muri abo bana bose abakobwa ni 10 twashobokaga kuba twaba indaya cyangwa tukabibirara ariko ndashima Imana ko nageze mu nzu yayo nkazana n'abandi nabo bagakizwa ubu nabo barakijijwe ibintu bijyanye n'inzara uvuze rero nta wabigusomaho nta wabikubona gutya ngo avuge ngo uriya n'umuntu wahuye n'ibyo bibazo byose mu buzima Imana yaje guhindura ibihe byawe kuguhindurira amateka gute wayibonye gute wahuye n'Imana gute muri ibyo bihe byose byo kugunamba kuyinambaho no kumva kugomba kuba umuntu wayo nibyo naje gukura ngeze mu myaka nka 17 nari mfite abakobwa n'inshuti zanjye kubera ubuzima narimbayemo barankingiye
barankingiye barambwiye ati ubuzima ubayemo ntabwo warukwiye kubamo kuko njyewe nubwo mba nagurutya nubwo nishwe n'inzara ariko isura yanjye yagumaga ari iyi ngiyi ntabwo byangaragaragaho imana yampaye ukunyine mbona rero abo bakobwa barambwiye ati ntabwo ukwiye kuba muri ubwo buzima gusa ntabwo nabavuga ntabwo ukwiye kuba muri ubwo buzima ugomba guhindura ubuzima banshakiye umugabo rero nari umwana sinari nzi niyo bijya nuko nashatse nuko nabyaye abana banjye babiri b'abahungu nyuma ariko ntibyakunze twaje gutandukana hari amakosa ye wenda hari n'ayanjye kuko ntago nta muntu uba mwiza ijana ku ijana nari n'umwana sinari nzi biva niyo bijya ariko gusa umugambi w'imana ku buzima bw'umuntu bukomeje naho nahereye nanaririmba ari naho naboneye itorero betesida nk'umubyeyi irandera ntangira kuririmba gutyo uraririmbye imana ikomeje ibanye nawe ubuzima ntabwo bworoshye muri kigali Debora ubuzima bukomeje bute rero uyu munsi turi kuvugana n'uwo mumama ufite urugo rwemewe n'itorero rwemewe n'umuryango rwemewe n'igihugu yewe mbere yuko tugera aho ngaho imana yakomeje kubana nawe ite nibyo imana yakomeje kubana nanjye muri ubwo buzima bwo kuba njyenyine imana yampayemo iyo mpano yo kuririmba niyo yanyisangiye mu nzozi ni n'ubwa mbere nari mbonye ntabyo nari nzi iby'iyerekwa irambwira tugomba kundirimbira kuko niwo muhamagaro wawe nabwira nta jwi ryiza mfite ryo kuririmba hari abantu bazi kuririmba nta jwi ryiza mfite ryo kuririmba nta n'ubushobozi mfite bwanjyana muri studio kandi abandi bajya muri studio uwo muntu nabonaga mu nzozi arambwira ngo ugomba kundirimbira kandi uzajya muri studio arambwira ngo uzajya muri studio bitarenze uyu ubukeye nyine bwaho uwo munsi twavuganye ni bwambwe bukeye urajya muri studio kandi kuko nagiye muri studio kandi njyewe nta n'igiceri cy'atanu mfite wavuga ngo byagenze bite nagiye muri studio mpuye n'umuntu mu modoka ndi kwigendera nigiriye mu rugo kureba umukecuru tugenda twigana n'undi mukobwa twari turi kumwe mu modoka tuvuga ibyo kuririmba arambwira ngo rega ngo we ngo waba umuhanzi kandi mwiza ndambwira njyewe mba mbishaka kuririmba ariko nta bushobozi mfite naho inyuma yacu mu modoka hicaye umuproducer ukora indirimbo z'amaudio arangije uwo mukobwa avuyemo umuproducer arazanyicara imbere arambwira ngo numvishe muvuga ibyo kuririmba ndashaka kugufasha ugakora indirimbo imwe ukumva uko nkora warangiza ukazankoreshaho umugambi w'imana ubusohoye gutyo nkora indirimbo imwe nigeje ku rusengero nsaba kuririmba ariko wa gatanu masengesho ndayiririmba barayikunda bakajya bambwira ngo ya ndirimbo ngo ituririmbire kandi ariyo mfite yonyine nkajya mvuga mana niba nsaba indi nzabigenza gute ya ndirimbo iba ya ndirimbo igenda inkorera n'izindi gutyo nuko byatangiye birakomeza imana ikomeza nyine kubana nawe ubwo se indirimbo zindi zasohokaga gute kuko uri no mu bahanzi bateye intambwe yo kuronshinga kandi siko bose bibahira nakomeje kuririmba iyo ndirimbo imwe uko ndirimba nabonaga abantu baza bampereza amafaranga gutyo urabizi abahanzi ukuntu baririmba imbere ukabona umuntu aragukunze aragweje amafaranga nkayabika noneho hari itorero nagiye kuririmbamo ku mushumba bita Bosco iryo torero ryitwa Patmos ni naho nakoreye ronshi ku muhima nagiye kuririmba ariko bari bagikorera Nyabugogo noneho ahaguruka umumama aravuga ngo abahanzi bose baririmbye ahamba ateye inkunga adusinyira sheke y'amafaranga 100,000 twari batatu ayo mafaranga niyo nongeranyije n'andi njya gukora indi ndirimbo zibaye ebyiri hari undi muhanzi naje guhura nawe arambwira ngo ndashaka kukujyana mu yindi studio ugakora indirimbo kandi bakaguca make iyo studio nayigiyemo nkorana n'umugabo bita Berthe niwe wankoreye indirimbo noneho arambwira ati ndi kubona nta mafaranga ufite kandi ufite impano ngiye kugufasha ujye unzanira umuhanzi nguhe indirimbo ko nzaniye umuhanzi nguhe indirimbo indirimbo zanjye nzikora gutyo umugambi w'imana ugenda usohora gutyo Berthe Mac ndanamusohoje uwo niwe wankoreye wamfashije nkomeza gukora indirimbo z'amaudio aza kumpuza n'uwa videwo nawankorera videwo imwe nuko byatangiye bigera ubwo imana iguteza intambwe yo kwimariya mu gihe wabayeho gutyo ukora umurimo w'imana uri umufiyemere muri wowe isi y'abarokore wayibaga mute ntabwo biba byoroshye ariko nabibayemo hamwe no gusenga ubundi wamenye imana umenya n'uburyo witwara
Ya Imana yarambwiye ngo izantungira mu murimo wo kuririmba. Ngo ninyiba hafi na izamba hafi kandi koko narabonye ntago yankojeje soni. Najyaga kuririmba abantu bakankunda bakampa amafaranga uko yambwiye ngo impayo kuririmba. Yarambwiye ngo ntago ijwi ryawe ari ryo rizagaragara ko rihamagara abantu ahubwo we abantu bazakizwa kubera igihagararo cyawe. N'uburyo uramye undamyamo nicyo kizazana abantu kizaguha igikundiro ibyo byose nibyo byamfashije najya kuririmba mu pastor akampamagara akambwira atakira gati cyakampereza mvirope nkaba mbonye icyo ndya gutyo nize ibintu byo gusuka nabyo nkabikora nabwo nkabona amafaranga nabanagana mu rumuna wanje nagera igihe rero nakumva mbusa amafaranga hari giye kibanye nukabura amafaranga neza neza nkahitamo bwa ntari uzi nibindi umumamara gukumbuye kandi byahehe no kugira ngo aticwa n'inzara tabone ikibazo nkahitamo niba kuko hari hafi urabona hano kimisagara na kicukiro ntago ari kure nkahitamo utegera imodoka nkambwa ati gende cyo gusura mama kandi umunsi uhurize byahehe kari inzara kugira ngo adasonza rero aho ngaho niho nagiye nkomereza ubuzima nzakuza ku BTCD za gushinga itorero muri Kabuga ishinze itorero muri Kabuga ariko wari umugambi wo gutabarwa kwanjye ishinga itorero muri Kabuga mushumba wungirije rugamba bita Revera rwibasira niwe wambwiraga ati ngwino mukobwa wanjye ngwino tujyane tujye gukora umurimo w'Imana nkagenda noneho ngezaho numva umutima urampata kuhaguma akaba ariho nkorera umurimo w'Imana nkahaguma kuko narahageze mpambona icyuho cy'abaririmbyi abaririmbyi bawe ntabwo bari babizi ndavuga ati basi utwonze nanjye ndushyireho nuko nahagumye ndabafasha baranabikunda rwose barankunda cyane nabo ndabizi ko dukundana rero aho ngaho niho naje kumenyanira n'umugabo wanjye tumenyanira aho ngaho ariko Imana yari yarambwiye ko nindeka kuririmba ibintu byose bizapfapfana nta mugabo nta mibereho bizarangira naho namenyaniye nawe ankundira mu murimo w'Imana wo kuririmba turakundana bigeze aho nyine dukora ubukwe ariko ikintu namukundiye rero utazi namubwiye ko mfite abana kuko umuntu wese azaza gukunda amagisane tagamubwira abana banjye kuko ndabakunda cyane numvaga umuntu wanyangira abana nanjye abanyanga rero ubwo umusore azakunda amagiza amubwira ko mfite abana akagenda nahita akavuga ati genda rwiza ubwo rero ngo nawe mubwiye arambwiye ati uzi ikintu ngukundiye nuko umbwiye ko ufite abana abandi barabihisha akora abimbwiye numva ndishimye buriya rero n'umuntu wawe ntiwamuyoberwa iyo muhuye ibintu byose biba biri kwijyana byijyana namubwiye gutyo ko mfite abana arabyemera arambwiye ati nicyo ngukundiye Imana ishimwe none rero abantu atangira kumbwira ubukwe abahanuza ubukwe wonyuze wonsitayeho ubukwe Imana nawe rero ni wa muntu rutara usenga ariko ntago yiyumvaga ibintu by'ubuhanuzi cyane nawe ajya gusenga ahantu Imana yamubwiye ati rero ufite ibyifuzo ufite sinzi ibyari byari ariko icyo ndi kubona imbere ni umugore kandi umugore wawe ni umufiemere Imana iratuzi ituzi n'imiterere yacu n'imibereho yacu ntago ishobora kuyoberwa wowe rero yaramubwiye ngo umugore ni umufiemere niba wari ufite n'abakobwa niba wari ufite na fiance w'umukobwa ugende umushyire ku ruhande umugore ni umufiemere kandi w'inzobe munini yaraje rero akifa gusenga arambwiye ati waruzi n'ibindi dupanga ubukwe nuko twapanze ubukwe tujya mu miryango turababwira bose aho tugeze hose bakabyemera nari mfite ubwoba rero bw'uko ningera nangeze iwabo bizanga kubera abana nababwira ko mfite abana bizanga ariko niba uzi ikintu bankundiye n'ibyo byose bavuze ati umuntu udahisha abana ushaka gushaka umukobwa wazimazemo umuntu utaraguhisha abana aragukunda nuko nguko rero twakoze ubukwe nanone dukora ubukwe mu ntambara nta mafaranga naho twizeraga muri Imana rye igikuraho ibintu wari wishingikirijeho byose ikabanza ikabyegezayo kugira ngo yikorere ubone imbaraga zayo ndabyibuka twapanze ubukwe mu minsi mike bugiye kuba insengero zirafungwa kandi ubwo njyewe nareberaga mu bashumba banjye nkavuga nta hantu hose nari njyewe ndabazantwerera noneho nawe aho yakoraga akazi kare karahagaze
twese nkajya mvuga ati basi ngiye nintaboneraho nimboneraho nawe hafite handa azabonera wone duhuze bubi ariko Imana yavuga ntagara uko ntengewe ndikorera gukimundebera mu bantu kandi ngiyewe ndi Imana ikora irabanza ihuhaho byandi byose byegezayo irangije dukorera ubukwe kandi bugenda neza nta deni turimo rya banke nta n'ikindi ariko abantu benshi nyine bakavuga ngo ushatse umugabo ngo umukene ngo ubundi ngo igihagararo cyawe ufite ngo ntago cyaje kuri gushaka umugabo w'umukene ngo udafite tari udafite ama afite amashuri ngo ariko adafite amafaranga ahambaye ariko Imana yari yarambwiye ngo uzashaka umugabo wize kandi kwiga kwe bizabatunga ibyo byose nagiye mbibona muri iyo minsi tukimara gukora ubukwe twarakodesheje haciyemo amezi abiri nayo ntiyageze Imana idukorera surprise duha amafaranga atari make atari na menshi ariko yadukuye mu bukode turubaka babandi bose bavugaga baraceceka bakaza bavuga ngo ni Imana byose Imana irabikora Debora ufite ubuhamya burebure wenda tutavuga muri uyu mwanya ariko ukurikije ibintu Imana yakoze ku buzima bwawe uyu munsi kiriya gihe cyose bya kera n'ibyo wenda utibutse urumva ari aya magambo wayaturaho Imana Imana rero ubu biragoye guhita ubona ijambo wabwira Imana gusa ni Imana ikora kandi hari umuhanzi arembye ngo ikora uko ishaka mu gihe ishatse ni Imana ikora uko ishaka mu gihe ishatse kandi yakora itakora ni Imana nicyo nyikundira yakora itakora ni Imana rero njyewe nabuze sina nyita ndavuga uri Imana gusa uri Imana niyo ndi mu cyumba mvuga uri Imana niyo ndi muri sala mvuga uri Imana niyo ndi ahantu hose mba ndi kuvuga uri Imana nicyo kintu n'umugabo nziho iyo ngize ikintu Imana dukwita mu uri Imana niryo jambo nayibwira ni Imana ikora ni Imana ivuga bikaba kandi ntibeshye umuntu wese uzari bakino kiganiro akaba yihebye afite ibibazo afite intambara cyangwa ari no mu buzima nk'ubwo nabayemo najya nyibwe ni Imana ikora ndibuka tukira abana inzara yaratwishe turimo turagenda twari tugiye kuvoma twari duturanye n'umudepite twabaga igikondo icyo gihe twari duturanye n'umudepite w'umukire pe barangije tunyura inyuma y'igipangu cye dusanga bahamenye isafuriya y'uyu muceri inzara itwishe nta nubwo twitaye ngo ibimenye he ngo biri hagana twicaramo turirira uwo munsi urira buracya nawe ushobora kuba uri muri ubwo buzima ndetse nta naho wanabibona ibyo ngibyo ariko Imana irakora ni Imana ivuga bikaba ikintu yakubwiye ugikomereho ikintu yanga umuntu wirwanirira kuko hari benshi rwose bafite amafaranga bayagushukisha bakagira gute kugira ngo uve mu byizerwa ariko tegereza icyo Imana yavuganye nawe izagikora kandi icyo yavuze ntigihera ntuzarinda uva muri ubu buzima itagikoze Makazi.